Kuba utaragerwaho cyangwa kuba wari utarasubizwa ntabwo bikuyeho ko Imana igufiteho umugambi, ntibinakuyeho icyo Imana yakugambiriyeho. Kuba umaze igihe ku irembo, umaze igihe mu kigeragezo, umaze igihe mu ntambara, umaze igihe mu rugamba, abakurwanya barushaho kwiyongera, imbaraga ziguhiga zashyizemo umwete, ariko ntibikuyeho ijambo Imana yavuganye nawe. Irembo uriho rigumanemo n'Imana, kuko Imana ije kugukura ku irembo. Ntabwo iri bukangwe n'abari kugushakisha, ntiri bukangwe n'imigambi irimo irakorwa. Haleluya! Nta nubwo Imana iri bukangwe n'iminsi baguhaye, ahubwo Imana ije gusohoza icyo yavuze ku buzima bwawe. Isaha y'Imana igeze kuri Morodekayi ngo 24 ni umwaka abantu benshi bafite ubwoba, bibaza ngo mbese uyu mwaka wo umeze gute? Mukeneye amakuru y'umwaka mushya, murayakeneye kubera ko ubu ngubu murimo murihuta ngo igihe cyarenze. Ariko nubwo igihe ubona ko cyarenze, 2024, umva icyo Imana ivuganye nawe. Bibiri Imana yambwiye ngo ni igihe Imana igiye kugutambagiza nawe kugira ngo umenye ibibera hariya imbere. Ushobora kwibaza ngo ibibera imbere ni ibi. Ibibera imbere ni ubwiru bw'Imana kandi bumenywa n'abantu b'Imana. Imana ifite abantu ijya iganiriza, ikababwira amakuru, ikababwira n'amakuru y'urugendo ruri imbere. Ayo makuru y'urugendo ruri imbere, Data yambwiye ngo nuko 2024 bamaze igihe bari ku irembo, nta gaciro bafite, nta n'umuntu ubemera, nta n'ubwo bitaweho. Ariko ijwi ry'Imana rivuze amagambo akomeye ngo hari icyo wakoze kirandikwa, icyo wakoze cyaranditswe, igitabo cy'ubucurabwenge kigiye kubumburwa. Ahari urabona uhura n'ingorane ukavuga ngo ibyo nakoze Imana ntibizi, irabizi, byaranditswe. Ariko hari iminsi wagombaga kunyuramo, iminsi y'ububabare, iminsi yo gukomereka, iminsi yo kwangwa n'abantu bose. Uyu mwaka w'ikosora bivuze ngo amafuti ndetse n'ibizima bizatandukana, kandi uyu mwaka w'ikosora icyo wishe n'icyo wakoze uzagihererwa amanota. Wakibaza ngo mbese nakoze bingahe, nishe bingahe? Imana igufashe cyane, kuko uyu mwaka ugiye kwisanga mu gisubizo cy'ibihwanye n'ibyo wakoze. Imana itugirire neza. Kandi Imana iri kumbwira ngo ukurikire iki kiganiro ufite umubabaro, umaranye iminsi watewe n'abantu, Imana ije kukumara umubabaro. Imana iri kumbwira ngo ukurikire iki kiganiro ufite abantu bakwambuye. Imana irambwiye ngo nkubwire ngo ni igihe Imana igiye kugarura ibyawe wari waranyazwe. Kandi ukurikiye iki kiganiro kiguteye ubwoba, utewe ubwoba n'amadeni, Imana ije kukwishyurira amadeni. Utewe ubwoba nuko ucikiza amashuri ngo umaze igihe urira uboroga, iyo wize umwaka umwe ngo undi biranga. Imana ivuganye nanjye ngo ninkubwire ngo ni igihe Imana igiye kuguha umuterankunga. Dore Imana itanze umuterankunga ku buzima bwawe. Kandi nanone ni igihe Imana icishije inzira ahantu utazikekaga, kuko umuzamu ntiyibwiraga ko azahabwa icyubahiro mu gihugu, ariko Imana itanze icyubahiro aho wakinyagiwe, niho Imana ikiguhereye. Haleluya! Mwese zanze, wahombye, dore bimeze nabi, urimo uribaza ngo mbese wajyaga kurangura hanze, ntabwo ukiri kujya kurangura. Wumva hari ibintu byinshi byifunze, urimo urabibona ko byifunze. Imana ivuganye nawe ngo Hamani yashakaga ko birangira burundu, ariko Imana iravuze ngo ni igihe ihagurukije Hamani mu byawe. Imana idufashe cyane. Enetaya ziminiyansadere mango yasika erezini minitere gide voshaya. Imana ishimwe. Dore Imana ivuganye nawe nanone ngo ufite uburwayi bukomeye bw'uruti rw'umugongo, ufite kanseri ikumereye nabi, amagufwa araguhekenya. Imana ivuganye nawe ngo aho uri mu bitaro ukurikiranye iyicano, ariko Imana iravuze ngo wari umukire cyane, wari ukomeye, wari ufite ubutunzi, ariko uri muribaza ngo nzongera kujya nyurahe imbere y'aba bandi tuziranye. Imana iravuze ngo ni igihe cyo guhaguruka ukongera ukajya kurangura. Dore Imana yongeye gutanga igishoro gifatika ku buzima bwawe. Uko Imana ivuganye nawe ngo ukukurikiranye ikiganiro aho wicaye, Imana irahageze kugira ngo yongere ikurememo icyizere. Nta cyizere wari ukifitiye, wumvaga wabaho wifungiranye mu nzu kubera amadeni ufite, kubera kredi nayo ikumereye nabi. Imana iravuze ngo cyamunara yo yari yahageze, nawe ubwawe urabibona. Ariko Imana ivuganye nawe ngo Reka tubasuhuze kandi tubifurize amahoro y'Imana ndetse n'imigisha bituruka ku Uwiteka Imana. Mwese mukurikira ibiganiro byose bica kuri Excellence TV Rwanda. Ni televiziyo Imana yaduhaye kugira ngo yamamaze ubutumwa bwiza bwa Yesu Kirisito ku bari kure n'abari hafi, aho uherereye hose mu ntara enye z'igihugu cyacu: amajyaruguru, amajyepfo, iburasirazuba ndetse n'uburengera bwaryo. Mwese mwumve ko tubasuje kandi tubahaye ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Ntabwo njya nibagirwa intara yacu ya gatanu, ariyo diaspora. Aho uherereye hose ukumva ko uri mu diaspora, turavuze ngo Imana y'amahoro iguhe umugisha, kandi umugisha w'Imana wivange mu byo ukora byose. Ni Nepo kuri mikoro, ndi kumwe n'umubyeyi w'Imana, Imana yahamagaye. Ni ubwa mbere mwakiye kuri Excellence TV Rwanda, ariko ndifuza yuko bitaba ubwa nyuma. Naza kubitwemerera, arabinyemerera kuri kamera. Nimumubura tuzamushake yari atubwire impamvu. Yasetse, yabyemeye. Niyo tugiye kuganira kuri uyu munsi. Rero reka dutangiye tumuha ikaze, atwibwira n'amazina ye. Uraho neza? Muraho neza. Amakuru? Makuru ni meza. Amakuru utuje cyane. Yego, ndatuza, n'ubundi niko nsanzwe. Yego. Umeze neza? Ndashima Imana. Urakeye. Merci. Merci. Uri gutuza cyane kandi ndashaka kumva ijwi ryawe kabisa nk'umukozi w'Imana. Yego, uraryumva, ndarifite. Yego. Dushimye Imana yuko iduhuje nawe kuri uyu munsi. Yego, nanjye nshimye Imana. Yego. Nari mvuze yuko tugiye kubigusaba, wabitwemerera ukabibyemera, wabyanga ukabyangira kuri kamera. Uzagaruka kuri Excellence TV Rwanda? Yego, nzagaruka nanjye. Ntabwo nakitesha aya mahirwe ndetse n'umugisha. Imana ibahe umugisha. Yego. Dushimye Imana rero ko ikugira icyizere kugira ngo ifunguro rigiye kudutunga uyu munsi irinyuze muri wowe. Amen. Witwa nde ubundi? Nitwa Joseline, abantu banzi ku izina rya Mama Edwine. Yego. Joseline ni muntu ki ku bantu bamunye ari ubwa mbere? Icyo tubona ni uko uteze igitambaro. Ntabwo mbizi nimba uri umubyeyi, nimba uri umukobwa. Edwine ni muntu ki? Ni umukozi w'Imana, ni umubyeyi, ni umukobwa? Dutange nimero yawe mu kanya. Ni muntu ki? Yego, Joseline ni umubyeyi ufite abana bane, ndi umukristo wo muri ADEPR. Yego, ndi umuvugabutumwa bwiza bwa Yesu Kirisito, ndi n'umuhanuzi. Yesu naduhana umugisha. Urabyemera ko uri umuhanuzi? Ndabyemera cyane. Yego. Yego. Ariko Joseline, Karame. uravuze ngo uri umuhanuzi. Muri ino minsi turi kujya tubona abahanuzi batandukanye ku macana atandukanye, ku mateleviziyo atandukanye, ariko ibintu bari guhanura kumva biratandukanye. Yego. Ese Imana ibatuma n'imwe? Nimba ari imwe, ishobora gutanga message itandukanye ku bahanuzi? Ese nimba ari byo, ni ukubera iki batahanura ibintu bimwe, wenda ngo nibirangira haze igihe runaka bongere bahanura ibindi bintu bimwe? Ni ukubera iki? Dusobanure nimba uri umuhanuzi koko. Yego, ndi umuhanuzi, ariko Imana iduhamagara ni imwe, ariko iduhamagara imihamagaro itandukanye. Iyahamagaye Yesaya niyo yahamagaye Yeremiya, iyahamagaye Yeremiya ni nayo yahamagaye Ezekiyeli. Ezekiyeli arandika mu bice 21, aravuga ngo igiti kibisi n'icyumye ngo kizamenya ko ari Uwiteka Imana wakuye inkota mu rwubati. Ubwo ni ubuhanuzi bwa Ezekiyeli. Yeremiya we arandika, aravuga ngo umuntu wese uhungira ku Uwiteka ntabwo azigera atereranwa. Yesaya arandika, aravuga ngo nimubwire abantu banjye ibyururutse imitima. Abo ni abahanuzi bose kandi batumwe n'Imana, ariko idutuma ibitandukanye. Aha ndagira ngo mfashe abantu babyibazaho, bakibaza ngo runaka ko aza akavuga ibi, undi akaza akavuga ibitandukanye n'ibye. Bahamagawe n'Imana, ariko ibatuma ibitandukanye. Ntabwo bikuyeho ko atari Imana, kuko n'abo dusoma muri Bibiliya bavuga ibitandukanye kandi bose baratumwe n'Imana. Kizima ni uko tugomba kwizera Imana, kandi ibyo ivuze turabimenya. Iyo ari Imana ivuze urabimenya, ntabwo wayoberwa yuko ari Imana ivuze. Ni njye ubimenya utari umuhanuzi cyangwa Nawe ubwawe uhanuriwe, Imana iyo ivuze urabimenya. Hari uburyo umuntu ashobora kuvuga ngo Imana iravuze, nawe ubwawe nubwo waba uri mu mubiri utari mu mwuka, ugahita wumva ko iryo jwi atari iry'umuntu uvuganye nawe, ahubwo ari ijwi ry'Imana rivugiye muri we. Yego. Yego. Utubwiye yuko ihamagaye Ezekiyeli Yego. n'iyahamagaye ya Eremiya ari Imana imwe. Imwe. Ariko bazana ubuhanuzi butandukanye. Tujya tubona abahanuzi ugasanga guhera ku wa mbere kugeza ku wundi wa mbere Yego. nta kintu cyiza ahanura mu kanwa ke. Yego. Tukabona undi nk'uko babitubwiye, guhera ku wa mbere kugeza ku wundi wa mbere Yego. ahanura ibintu byiza, Imana ibahaye viza, Imana ibagiriye neza, Imana ibahaye kubyara. Undi akaza: nimutabona ishyano, inkota w'Iteka iraje. Iyo Imana ijya gutanga zino mpano, mugira amahirwe ko muvugana n'Imana. Yego. Kugira ngo Imana ihe umuntu iyi mpano y'ifu twita ifuhe mu barokore, twita ifuhe cyane buri munsi buri munsi, ishingira ku ki? Bo, Imana iyo iguhamagara, iguhamagara mu buryo ikuzimo. Hari uburyo yahamagayemo abantu mu buryo bugiye butandukanye, kandi Imana izi ibyo washobora. Ushatse kuvuga yuko nimba ndi umupagane, nari umugome, reka mbivuge gutyo, icyo mvuze uracyumvishe? Yego, ndacyumvise. Ah, ni njye muntu uhora urwana, ni njye muntu uhora ugira amahane, irampamagaye. No mu murimo w'Imana ubwo ni uko nzaba mfite, ariko mu by'umwuka nzaba mfite Aya ifuhe. mahane yo mu buryo bw'umubiri, uko Imana igusanze, ijwi ryayo niko rigusanga. Hari abahanuzi ubona bahanura batuje, hari n'abahanura bashyizemo imbaraga nyinshi. Ubundi Paul yaravuze ngo twerekwa agace gato cyane ku bintu Imana iduhishurira, ni agace gato cyane. Bishatse kuvuga iki? Iyo Imana iza muri twebwe iduhishurira, izana imbaraga nyinshi cyane. Uramutse ugiye usohoza message nk'uko Imana ibikubwiye, nta muntu rwose, ukabivuga uko ibikubwiye, akaba ariryo jwi ubitangamo, ndibwira ko abantu bose bazarwara imitima. Ariko iyo ibizi neza ko ijwi ryawe nawe ryoroheje, Imana iza nk'iyoroheje kuri wowe. Iyo izi ko ufite amahane, iguha ubuhanuzi bw'amahane, kuko twese twarahamagawe, ariko ntabwo yadutumye ibimeze kimwe. Igenda ituma umuntu ibitandukanye n'iby'undi. Ushatse kuvuga ko muri message Imana ibaha, uko izibahaye Yego. siko muzivuga, hari ibintu mukata ntimwibwire bene byo? Oya, ntabwo tubikata. Icyo nshatse kuvuga ni uburyo dutangamo iyo message. Yego, hari ushobora kuyiguha akaguhanurira. Bimaze iminsi mpura n'abantu babimbaza cyane, akakubaza ati: "Runaka yarampanuriye ngo ndapfuye," undi arampanurira ati: "Imana ingiriye neza." Mbese abo bahanuzi bose nzabwirwa n'icyo umuhanuzi w'ukuri? Birashoboka ko uyu munsi Imana yakubwira ngo urapfuye. Ikibiteye Imana kugira ngo ibikubwire, uri mu byaha, iragira ngo wihane. Nyuma yo kwihana, Imana ihita ituma undi muhanuzi, araje, Imana iramutumye ngo ndagukijije, nkugiriye neza. Rya jwi rikangana cyane, rifite imbaraga, ryaturutse ku Mana, wihakana ko atari Imana yamutumye, ahubwo ibyo yamutumye byari bigendanye n'aho uhagaze, iragira ngo wisubireho. Nyuma yo kwisubiraho, ijwi ryongorera riza kuri wowe kandi rifite imbabazi. Ayo makuru tuyasanga n'ubundi mu gitabo cy'Abami 21, aho umwami Hezekiya yatumweho umuhanuzi Yesaya. Yesaya ngo Imana iramubwira ati: "Genda ubwire Hezekiya ategeke iby'inzu ye byose, uko indwara arwaye ntazayikira, izamwica." Ngo Yesaya ahita ahaguruka asubira iwe mu murwa aho yari aturutse. Ngo igihe agisubirayo, ngo Hezekiya ahita yerekera ivure. Ivure, Bibiliya itubwira, ni ukwisuzuma mu buryo bwo mu mwuka no mu mutima. Ngo ahita abwira Imana ngo: "Wibuke ko nagenderaga mu bitunganye, ngo igihe kinini nabaye imbere yawe." Ngo yibutse Imana imirimo yagiye akora, yibutse Imana ineza yagiriye abantu, yibutse Imana ukuntu yirinze icyaha, n'iyo agikoze abasha kwihutira kwihana. Ngo Uwiteka ahita asanga Yesaya ataragera hagati mu murwa, aramubwira ati: "Genda umbwire Hezekiya, numvise gutaka kwe no kwerekera ivure kwe, ntabwo iyo ndwara arwaye izamwica, ahubwo genda umumbwire ngo mu myaka nari naragennye azabaho." Imana ishimwe, mu myaka nari naragennye azabaho, nongeyeho indi myaka 15. Ngo kandi simukijije wenyine gusa, ahubwo mukizanyije n'umurwa atuyemo. Imana itugirire neza. Rero ndashaka kuvuga iki? Uyu muhanuzi noneho ni umwe ugiye guhanura ibintu bitandukanye. Joseli, ibi bintu ndumva twabikora debate ikagera kure, kuko tubyinjiyemo twasanga sinjya mbibamo cyane, ariko nkurikira amakuru. Ugasanga turi mu cyumba hano, turi gusenga mu cyumba cy'amasengesho, umuhanuzi araje avuga ati: "Imana irakwishe, mbonye urupfu," kandi koko ruhari, wenda simbizi. Ntabwo mbizi nimba aba ari byo. Aba ari byo. Aragiye. Noneho ukiva aho ngaho, nta nubwo urihana koko, uhise uhura n'undi muhanuzi bitewe n'uwo ari we. Na bahanuzi muratandukanye, sinzi impamvu. Tuzabikoraho debate ubutaha. Nta kibazo. Hari ibintu uzakubazaho, agahita avuga ati: "Umva, Imana irambwiye ngo iguhaye viza, Imana iguhaye iki ngiki," kandi wa muntu koko babwiye wa wundi ntari yasambanye, ntaranihana icyaha cy'ubusambanyi, kiracyamuriho. Ni ubuhanuzi butandukanye. Uyu muntu niyo njya mbona abahanuzi hari igihe muzacanga abantu, ariko urabitubwiraho neza. Ntiyihanye, umwe aramubwiye ngo yihane, atarihana, undi muhanuzi avuga ati: "Imana ikugiye neza gutya." Muri make, ya Mana imubwiye ibyiza, simbizi nimba niya Mana yamubwiye ngo yihane. Ariko leta aha agaciro bya bintu byiza bamuhaye, avuga ati: "Burya nubwo niyo Imana buriya yahise imbabara, nta yabyihoreye, bitesha agaciro." Uwo muntu ahise agendana na cya kibembe cy'icyaha. Imana izangirira neza, ntiyihane. Ibi bintu wabihuza gute n'ibyo ni kutubwira ko numva abahanuzi ubwo muzatuma abantu barimbuka? Ese aba bahanuzi tubwije bavuze ko bose bahamagawe, abantu bose biturutse ku Mana, ntarihana? Oya, ntabwo tuvuga ko abantu bose biturutse ku Mana, ariko ijwi ry'Imana nakubwiye ngo urarimenya, n'abandi bose bavugana n'Imana bazi gutandukanya ijwi ry'Imana n'ibyo umuntu yishatsemo. Bene aba bantu batubwira ibintu bishakiye bifite igihe gito, ni igihe gito cyane ibi bintu babikoresha bikarangira. Ariko impano wahawe n'Imana, byanze bikunze, naho wavuga utuje, ni uko ureba bamenya ko iyo mpano ikurimo. Ikindi nshatse kuvuga kuri icyo cy'ubuhanuzi butandukanye kandi buvuye ku Mana imwe, iyi Mana twibuke ko ari inyembabazi. Birashoboka ko yakubwira ikintu gikomeye wowe mu mutima wawe, nubwo abantu bakureba ko utarihana, akaba abantu bakureba ko utarapfukama muri icyo cyumba murimo musengeramo ngo uce bugufiya wihane, kandi baguhanuriye ko ugiye kurimbuka ko bw'ibyaha. Imana, kubera ko ari inyembabazi, ibonye uko umutima wawe wakiriye ririya jwi wumvise. Niba wowe uhindiye umushyitsi mu mutima, ugahindira umushyitsi mu buryo bw'umwuka, Imana ikabireba, ntabwo gikuyeho icyiza Imana yakugeneye. Ikindi abantu bakwiriye kumenya, kuba umuntu yakoze icyaha ntibikuraho umugambi Imana imufiteho. Ahubwo ikintu gitandukanye turimo duhura nacyo muri ino minsi ni uko abantu bakora icyaha ntibibuke kwihana. Ikindi kirenze kuri ibyo, ibi bintu tubamo bituma umuntu ashobora gukangwa n'uko Imana ivuze ibyiza akaba ari byo afata, ibibi ntabyakire. Byanze bikunze arimo aribeshya, kuko niba hari ikintu Imana ikurikirana ni icyaha. Icyaha kigira ingaruka. Uyu munsi icyaha wakikora kikakuryohera, ariko byanze bikunze Imana ihiga icyaha. Maze iminsi nibaza kubera icyo umuntu agirana condition n'umupfumu cyangwa amasezerano n'umuntu uguhaye amafaranga, akakubwira ati: "Rwose urampa ingwate, nutayimpa ntabwo ndi buyaguhe," kugira ngo nutamwishyura iyo ngwate abe ariyo azafata. Abantu bahawe n'Imana ibyiza ibasezeranya, niba igusanze mu cyumba cy'amasengesho, Imana ivugana nawe, kubera ko waciye bugufi, Imana imaze kuguha ibyo wayishakagaho, urangije urayigomera, urigomeka. Imana ikurikirana umuntu yavuzeho, igakurikirana n'icyo yakoze. Byanze bikunze abantu barimo barahura n'ingaruka z'icyaha. Nyuma y'amasezerano amaze gusohora, Imana ntizakangwa n'uko yari yarakubwiye ngo uzajya muri Amerika. Muri Amerika izoherezayo urupfu rukwice, naho urupfu rurahari. Igihugu cyose urimo, Imana ikurikirana icyo yavuganye nawe. Ntabwo kuba ufite amasezerano bikuyeho kuri umunyabyaha, ahubwo gerageza aho uri hose wihana icyaha, n'icyo Imana ihiga kuruta uko ihiga ibyiza yakubwiye. Ibyiza byasohora bikanihuta, ariko icyaha kigihari, icyo Imana ibishaka. Uyu munsi imbabazi za Yesu nicyo cyamuzanye mu isi, amena amaraso ku musaraba i Gorogota. Yagize ngo nitwisanga mu cyaha tuzakurweho icyaha n'aya maraso. Aya maraso ngo ahora ahorera imbere y'Imana. Iyo tukoze icyaha, aya maraso adusabira imbabazi, akabwira Imana ngo: "Uyu nguyu uyu munsi ni mubi, ariko ejo ashobora kuba mwiza." Niyo mpamvu gukora icyaha bidakuraho umugambi Imana ifite, ariko nanone iyo icyo cyaha kidakuweho urarimbuka, kandi n'ubundi ibyo ufite nta mahoro ubigiriramo. Ikindi, kuba aya maraso yarakuyeho ibitambo n'ibindi bintu bitandukanye ntabwo bikuraho ko Imana igihiga icyaha mu bantu. Ubwo iki gihiga mu bantu rero, icyo dukwiriye ni ukumenya iri jwi ritwihanisha, kuko nta jwi rya Satani ryakwihanisha, ntabwo bibaho. Nta n'umuhanuzi wakihangisha kukubwira ngo ihane, ntabwo bibaho. Nakubwira kwihana, ujye wihana, ibindi ubireke, kuko nta Satani wakugira inama yo kugira ngo umuhunge. Byanze bikunze ijwi rikwihanisha rivuye ku Mana. Ahubwo tugire umwete wo kwihana kugira ngo niba ibyiza tuzabirye nta mugayo turiho. Imana Ariko idufashe. Ibyo yadusezeranyije byose neza utakwihana bizasohora? Gusohora byo bishobora gusohora, kuko hari abanyabyaha benshi baguwe neza. Matayo yaranditse 12, aravuga ngo: "Ni kuki abakiranirwa bagubwa neza?" Ngo warabateye bashora imizi. Ariko umva ikintu gikomeye, ngo Imana ibakureho imitima yabo. Wireba ku byo ureba inyuma, buriya imitima yabo Imana iyiri kure, nta mahoro bafite nubwo bagaragara nk'abanyamahoro. Yego. Iyi ni Excellence TV Rwanda. Mwabyumvise nuko twatangiye ikiganiro cyacu, turi kumwe n'umukozi w'Imana, umuvugabutumwa akaba n'umuhanuzi. Ariko tujya turakomeje ikiganiro cyacu. Kora subscribe mu kiganiro cyacu kandi. Wihangane, iki kiganiro ugiheneze n'abandi kugira ngo bose bamenye ubutumwa bwiza bwa Yesu Kirisito. Joseli, Karame. twari twagutumye ibyo byose, wanasenze Imana iguha message nk'uko uri umuhanuzi, nk'uko uri umukozi w'Imana ikuvugira mu bintu bitandukanye. Reka tugusabe usenga Imana, twikomereze uko Umwuka yaguhaye kuvuga. Murakoze cyane. Mana, mu izina rya Yesu, nanone turagushimye, izina ryawe nirihabwe icyubahiro, kubera ko ari wowe ubyemera byose ko tubumbura akanwa tukakuvuga. Twongeye gushima umugambi wawe ukomeye utumye mboneka imbere y'ubu bwoko bwawe, izina ryawe niribishimirwe. Nyemerera cyane rero umuntu wese ukurikiye iki kiganiro ahabwe umugisha n'Imana, kandi imbaraga y'Imana ikiza ibashe igere ku barwayi. Umuntu wese ukurikiye iki kiganiro nta mahoro yari afite ahabwe amahoro n'Imana, kandi umugisha w'Imana uze mu bye. Ibyari bimuteye ubwoba, ijwi ry'Imana ribitera ubwoba. Umuntu wese ukurikiye iki kiganiro, icyampa ngo kimubere icumugisha kuri we, kugira ngo impinduka z'ubuzima bwe ziboneke. Urakoze, duha umugisha twese, kandi iyi channel nayo uyihe umugisha, uyagure, wigaragaze nk'Imana, kandi icyampa ineza yawe ikabana natwe muri ibi biganiro. Urakoze, dushyigikire mu izina rya Yesu, amen. Imana ibahe umugisha. Naje nasenze kuko narabimenye ko muzantumira, mwarantumiye. Imana ibahe umugisha. Nyuma yo kuntumira rero nasenze, mfite message. Nk'uko nabibabwiye, ndi umuhanuzi, ariko nubwo ndi umuhanuzi, ijambo ry'Imana ni irya mbere. Ijambo ry'Imana ni irya mbere kubera ko ubuhanuzi butavangiye buri muri Bibiliya. Umuntu yavangirwa, ariko iri jambo ni ubuhanuzi bukomeye tugenderaho kandi bukatwambika n'imbaraga. Mbere y'uko dusoma ijambo ry'Imana, Imana yambwiye ngo mbwire abantu bakurikiye iki kiganiro ngo abantu bose bafite ikibazo n'ubwoba bwinshi ngo kubw'impera z'umwaka, ariko Imana yambwiye ngo ufite imbaraga ni Kirisito, kandi uwabarinze mu gihe cyose gishize ntabwo yenda kubakuraho amaboko ngo ni uko impera z'umwaka zigeze. Imana yambwiye ngo iraje kugira ngo irwane intambara ku muntu wese urimo ayihamagara, kandi ukuri kuyihamagara biratandukanye, umuntu wese ayihamagara uko imbaraga ze zingana. Witeka yabwiye Gidiyoni, aramubwira ngo: "Genda, uko imbaraga zawe zingana ndakurwanirira." Wikifuza kuyihamagara nka runaka, ahubwo wowe uyihamagara uko imbaraga zawe zingana, Imana ije kukurwanirira. Ikindi Imana yambwiye ngo twirinde gusenga Imana ya business, cyangwa ngo dusenge Imana dutegerejeho serivisi gusa, ngo tuvuge ngo kubera ko ngo ngenda afite urubyaro, nimara kurubona sinzongera gusenga. Imana yambwiye ngo komeza usenge. Nyuma yo kubyara hari umugisha, nyuma y'umugisha hari andi mahirwe, nyuma y'ayo mahirwe hari n'ubugingo. Imana itugirire neza. Nyuma y'uko Imana iguhaye ibyo wasengeraga, ngo wirinde kugira ngo udahagarika gusenga, kuko iyabiguhaye ngo ifite no kuba yabikwambura, ariko ngo iyo ubaye imbere y'Imana, aho kugira ngo ibikwambure ikongera n'ibindi. Imana itugirire neza. Data yongera arambwira ngo nanone mbabwire ngo ni igihe umuntu wese yibaza ngo: "Mbese kubera iki mbona ibintu birushaho kuba bibi?" Imana yambwiye ngo bizaba bibi ku bantu babi. Amen. Imana yambwiye ngo ibihe bibi bigiye kuba bibi ku bantu babi, ariko abantu beza bavuganye n'Imana. Uyu muntu mwiza ninde? Si utunze cyane, si uwamenyekanye cyane, ahubwo ngo ni umuntu Imana ireba umutima we ikawishimira. Uwo muntu agiye kugira ibihe byiza mu gihe abandi babona ko ibihe ari bibi, ngo kubera ko mu gihe abandi bacitse intege nibwo Imana ihagurukije abandi banyamaboko. Imana ishimwe. Ngo mu gihe abantu babivuyemo nibwo Imana ibiteretsemo abandi bantu. Ngo mu gihe bamwe ubonye bagenda bava imbere yawe, ngo ni igihe Imana izanye abandi, kandi aba bantu Imana izanye ngo ni abanyamaboko, kuko bagiye guterura aho abandi bari barananiriwe. Imana ishimwe. Kandi yambwiye ngo nanone igiteye ubwoba abantu ni uko batarizera, ngo nimuzamure kwizera gukomeye, kuko iyi Mana ifite imbaraga zibasha gukuraho ibintu byose byananiranye. Ibi bintu biguteye ubwoba, ngo Uwiteka aje kubitera ubwoba, icyo agusaba ni ukuba imbere ye cyane. Imana ishimwe. Reka dusome ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cy'umuhanuzi Esiteri. Imana idufashe cyane. Ibice byaho ni bitandatu, turahera ku murongo waho wa mbere kw'ibyo bice bitandatu. Umutwe w'amagambo uravuga ngo: "Umwami amenya ko Morodekayi ari we wamuburiye." Iryo joro umwami abura ibitotsi, niko gutegeka ko bazana igitabo cy'ubucurabwenge. Bagisomera umwami, basanga byaranditswe yuko Morodekayi ari we wareze abagabo babiri bo mu nkone z'umwami zarindaga irembo, ari we Bigitani na Yetereshi, ari we Bigitani na Yetereshi. Imana idufasha cyane. Umwami arabaza ati: "Mbese uwo Morodekayi uwo hari ishimwe cyangwa icyubahiro yahawe bamwitura ibyo?" Abagaragu b'umwami babahereza baramusubiza bati: "Ntacyo yahawe." Umwami arababaza ati: "Ninde uri mu rugo imbere?" Kandi ubwo Hamani yari ahagaze mu rugo imbere ibwami, azanywe no kuvugana n'umwami ngo amusabe umutwe wa Morodekayi, kugira ngo amushite ku giti yamwiteguriye. Imana idufasha cyane, amen. Imana yambwiye ngo abantu bamaze igihe kinini cyane bari ku irembo. Imana itugirire neza. Wowe ukurikiranye iki kiganiro, umaze igihe uri ku irembo, uri umuzamu. Kuba umuzamu ntabwo ari uko ujya ku gipangu cya runaka ukajya kukirinda, ahubwo no mu buryo bw'amasezerano ngo wagiye ku irembo, niho wicaye. Amasezerano uhora ubisikana nayo, ngo nta nubwo aya masezerano yawe asohora. Ariko ngo hari umuntu witwa Hamani urimo arakugenza, arimo arasaba umutwe wawe kugira ngo awuce cyangwa akumanike ku giti yakwiteguriye. Imana idufashe cyane. Uyu mutwe w'amagambo uravuze ngo umwami amenya ko Morodekayi ari we wamuburiye byakomeye, ngo amenya ko Morodekayi yakoze ikintu kidasanzwe. Uyu Morodekayi yarindaga irembo ryo ku mwami Asuwerusi. Ngo umunsi umwe Hamani, ngo yari umugabo ukomeye cyane, ngo ndetse yari icyegera cy'umwami, ngo iyo yanyuragaho abantu bose barapfukamaga bakamuramya. Ariko Morodekayi ngo yari afite ikintu cyiza cyane azi, aricyo ukwiriye kumenya nawe wowe ukurikiye iki kiganiro, ngo nuko yari yarasomye Bibiliya, ndetse amenya n'amagambo y'uko nta yindi mana yo kubararirwa uretse Imana yo mu ijuru. Ngo kuko Abayuda bari bazi Imana, Morodekayi yari umusuhuke muri iki gihugu, ngo ariko ntiyigeze yonka imico yaho, ntiyanigeze akora ibyo abandi bakora. Ngo Hamani ngo baramutinyaga cyane, niyo yahingukaga ku marembo barubararaga. Imana idufashe cyane. Ngo ariko uyu mugabo Morodekayi w'Umuyuda wubashye Imana aravuga ngo: "Nubwo bakubararira, njyewe ntabwo nzigera nubararira umuntu uretse Imana yo mu ijuru." Ngo Hamani agira inzigo, aravuga ngo: "Uyu mugabo utabasha kunyubararira kandi abandi banyubaha, mbese ni mugabo ki?" Aravuga ati: "Aba Bayuda ubwo bari mu iki gihugu bazatuma agaciro kanjye kavaho." Aravuga ati: "Nta kindi kintu nakora uretse kwinginga umwami akazampa Morodekayi nkamumanika ku giti." Iyo usomye mu bice 3, usanga Hamani yari yarasongoye igiti ngo cya mikono 50. Aravuga ati: "Iki giti nta wundi muntu nzakimanikaho uretse Morodekayi." Ariko nubwo Morodekayi yari ari ku irembo, yari yaravuganye n'Imana amagambo akomeye. Imana yari yaramubwiye ati: "Nzakugira ukomeye." Yari yaramubwiye ati: "Nzakurengera," nk'uko nawe yabikubwiye. Yari yaramubwiye ati: "Nzaguha ubutunzi nubwo ubona ukennye." Yari yaramubwiye ati: "Nzaguha akazi nubwo ubona uri umushomeri." Yari yaramubwiye ati: "Nzaguha urubyaro nubwo ubona ubugumba bumaranye imyaka myinshi." Ariko hari ijambo Imana yakuvuzeho. Wahuye n'abameze nka ba Hamani kugira ngo barwanye uwo mugambi Imana yakuvuzeho. Ariko umva ijambo Imana iguhaye aya masaha. Aya magambo ni ubuhanuzi. Imana yantumye ngo mbabwire ngo dore iryo joro umwami abuze ibitotsi. Imana ishimwe, haleluya. Umwami abuzwa ibitotsi n'iki? N'umuntu wayubashe. Umwami abuzwa ibitotsi n'iki? N'umuntu wayihamagaye. Umwami abuzwa ibitotsi n'iki? Ngo Asuwerusi aryamye ibwami, ngo uburiri bw'ibwami buterwa n'ibibugu, uburiri bw'ibwami bujyamo imbaragasa, hazamo ibintu bimurya. Ngo yubamye biranga, agaramye ntibyakunda, arabyuka aricara biranga. Haleluya! Ndashima Imana ibasha kubuza ibitotsi umuntu ugomba kuduha igisubizo cyacu. Imana ije kubuza ibitotsi umuntu ufite umugambi w'Imana wo kugira ngo aguhuze nawo ubashe kuwakira. Ngo iryo joro umwami ngo aravuga ngo: "Nimunzanire igitabo cy'ubucurabwenge." Imana itugirire neza. Ngo abagaragu be bamuzanira igitabo cy'ubucurabwenge. Ngo bakikizana, ngo ahita abumbura icyo gitabo. Imana ishimwe. Kuba utaragerwaho cyangwa kuba wari utarasubizwa ntabwo bikuyeho ko Imana igufiteho umugambi, ntibinakuyeho icyo Imana yakugambiriyeho. Kuba umaze igihe ku irembo, umaze igihe mu kigeragezo, umaze igihe mu ntambara, umaze igihe mu rugamba, abakurwanya barushaho kwiyongera, imbaraga ziguhiga zashyizemo umwete, ariko ntibikuyeho ijambo Imana yavuganye nawe. Irembo uriho rigumanemo n'Imana, kuko Imana ije kugukura ku irembo. Ntabwo iri bukangwe n'abari kugushakisha, ntiri bukangwe n'imigambi irimo irakorwa. Haleluya! Nta nubwo Imana iri bukangwe n'iminsi baguhaye, ahubwo Imana ije gusohoza icyo yavuze ku buzima bwawe. Isaha y'Imana igeze kuri Morodekayi, ngo umwami abuze ibitotsi akibumbura igitabo. Twibuka ko iki gitabo kitari cyanditsemo ibya Morodekayi gusa, cyari igitabo kinini cyane kirimo abandi bantu bakoze imirimo itandukanye, ariko kuko ari isaha ya Morodekayi yari igeze, ngo umwami abumbura page ya Morodekayi. Haleluya! Kuko igihe cyawe kigeze, page igiye kubumburwa n'iyawe. Ngo umwami akiyibumbura ahita asanga byaranditswe ko Morodekayi ari we wareze abagabo babiri ngo bo mu nkone z'umwami zarindaga irembo, ngo Bigitani na Yetereshi. Ngo nta kindi yabareze, ngo yabareze ko bashakaga kwica umwami. Ngo umwami ahita avuga ijambo rituje kandi ririmo imbaraga. Haleluya! Ndashima Imana ivuga ijambo rituje ariko rifite imbaraga, kuko impamvu rifite imbaraga rihita rishyira mu bikorwa icyo rivuze. Niwe ijambo ry'umwami ritandukaniye n'iry'ubonetse wese. Umva, bakugizeho ijambo igihe kinini, ariko Imana igize ijambo mu ruhande rwawe kugira ngo izi mbaraga zose zimaze iminsi zikurwanya, Uwiteka gutandukanye nazo. Imana ishimwe. Ngo muri ako kanya umwami aravuga ngo: "Niba nta shimwe yahawe, ninde uri mu rugo imbere?" Ngo baramubwira ngo ni Hamani uri mu rugo imbere. Bibiri iratubwiye ngo kandi ubwo Hamani nta kindi cyari kimuzanye, yarazanywe no gusaba umwami ngo amuhe Morodekayi amumanike ku giti yamwitegeye, cya kindi yari amaze igihe ategura cya mikono 50, ngo kugira ngo akimumanikeho. Ariko Imana imenya ibintu biri kubera mu rugo imbere ibwami, ibuza umwami amahoro kugira ngo uyu Morodekayi wubashe Imana ataza kugirwaho n'izo ngorane zo gupfa, kandi hari icyo Imana yavuze kuri we. Imana ishimwe. Wikangwa nuko Hamani yageze mu rugo imbere, wikangwa nuko Hamani yageze mu kazi, wikangwa nuko Hamani yageze mu rushako, ibyo ntibigukange. Hamani yageze mu bukwe, ibyo ntibigukange. Hamani yageze muri karitsiye, umva, Hamani ageze muri business, rwose biranze, ariko ibyo ntibigukange. Hari izindi mbaraga zije kuvuga ijambo ritandukanye n'iryo Hamani yavuze. Haleluya! Ngo umwami aravuga ngo nimumubwira se. Ngo Hamani ahita aza. Ngo yarishongoraga cyane. Bene nk'abo ntibatandukana no kwiyemera ndetse no kugaragaza ko ari bo Imana yakubahisha. Ngo ahita aza, akihagera ngo umwami aramubaza ngo: "Mbese Hamani, umuntu umwami akunze kubaha bamugirira bate?" Imana idufashe cyane. Ngo Hamani ahita amusubiza amagambo akomeye, aramubwira ngo umuntu umwami akunze kubaha, ngo bamuzanire ifarashi umwami agenderaho nawe ayigendereho, ngo bamuzanire ikanzu y'umwami, impeta y'icyuma y'umwami, ngo ndetse n'inkoni ngo itamirijwe iyi farashi bayitamirize ikamba ry'umwami, ngo umuntu ukomeye kuruta abandi mu bisonga ngo abe ariwe umutambagiza hagati mu murwa, ngo ajye agenda avuga ngo: "Dore umwami akunze kubaha uko bazajya bamugenza." Haleluya! Imana ishimwe. Imana ijya ibasha guteza abanzi bacu ivangirwa, bakavangirwa, bakibwira ko ibyiza ari bo bikwiriye, ahubwo Imana igira ngo yiyubahishe imbere yabo. Imana ishimwe. Baravuze ngo ntibizemera, abandi barakubwira ngo ntibyakunda, abandi baguca intege, ibyo ugerageje ntibyakunda, wita igihe urimo urihombya. Ntabwo ari uko bagukunze, ahubwo bibwira ko ibyiza ari bo bikwiriye bonyine, ariko Imana ibonye ko ibyiza ari we bikwiriye. Imana idufashe cyane. Ibonye ko bigukwiriye. Umva ijambo Imana ivuze. Ngo umwami ahita amubwira ati: "Hamani, ibyo uvuze utagabanije, Morodekayi abigirirwe." Imana ishimwe. Hamani, kuko itegeko ry'umwami ryasohotse, nta kindi yari kurenza. Umwami aramubwira ati: "Huta, ibyo uvuze utagabanije, nta na kimwe ukuyeho, Morodekayi Umuyuda wubaha Imana uba ku irembo abigirirwe." Kuko ari itegeko ry'umwami, nta kundi yari kubigenza. Hamani agenda ababaye, afite umubabaro ukomeye. Niko nawe bikumereye muri ino minsi. Hari amategeko abantu batanze, ariko hejuru y'ayo mategeko Imana itanze itegeko ngo ibyo. Byose Imana yakugambiriyeho ubigirirwe, nta na kimwe kigabanyijwe n'abanzi bawe. Ine kotere bosaya meniyansadrere. Imana ishimwe, kuko ibintu Imana ivuze ntawe ujya ubigabanya ngo bikunde. Ibintu Imana ivuze ntawe ubirwanya ngo bikunde. Umugambi w'Imana ntawe uwitambika ngo byemere. Imana idufashe cyane. Ngo icyo akora cyo, umuntu ufite umutima uri nk'uwa Hamani, ni igihe nanone cyo kwihana, kuko ngo ni igihe Imana igiye gutabara Abayuda. Abayuda bamaze igihe bari ku irembo, nta gaciro bafite, nta n'umuntu ubemera, nta n'ubwo bitaweho. Ariko ijwi ry'Imana rivuze amagambo akomeye ngo hari icyo wakoze kirandikwa, icyo wakoze cyaranditswe, igitabo cy'ubucurabwenge kigiye kubumburwa. Ahari urabona uhura n'ingorane, ukavuga ngo ibyo nakoze Imana ntibizi. Irabizi, byaranditswe. Ariko hari iminsi wagombaga kunyuramo, iminsi y'ububabare, iminsi yo gukomereka, iminsi yo kwangwa n'abantu. Hoseya yarabivuze cyane, arabivuga mu bice bye bitandatu. Aravuga ngo nuko muze tugarukire Uwiteka, kuko Uwiteka ariwe wadukubise kandi niwe uzadukiza, niwe wadukomerekeje kandi niwe uzatwomora. Uwiteka niwe wemeye ko uba ku irembo. Ahubwo iryo rembo uriho, gira umwete wo guhamagara Imana, kuko Imana ije gukura abantu ku irembo. 2024 ni umwaka abantu benshi bafite ubwoba, bibaza ngo mbese uyu mwaka wo umeze gute? Mukeneye amakuru y'umwaka mushya, murayakeneye, kubera ko ubu ngubu murimo murihuta ngo igihe cyarenze. Ariko nubwo igihe ubona ko cyarenze, 2024, umva icyo Imana ivuganye nawe. 2024 ni umwaka w'ikosora. Wambaza ngo mbese ni umwaka w'ikosora gute? Turi abanyeshuri twese, dufite ibizamini twahawe. Imana yambwiye ngo ni umwaka w'ikosora. Impamvu ari umwaka w'ikosora, ngo umuntu wese Imana izamuha amanota bitewe n'ibyo yakoze. Dore kandi igikomeye kigiye kuba: 2024 ntabwo ari umwaka abantu bamenyereye ko bazajya baduteramo ubwoba, abandi bakatubwira ngo ibitaremeye ngo ubwo byaranze. Oya, ni umwaka amasezerano aje gusohora, ni n'umwaka Imana igiye gukoraho ibintu bitandukanye n'ibyo yigeze ikora mu bantu bayo. Ngo kuko uyu Morodekayi yari amaze imyaka myinshi nta muntu umuzi, uri ku irembo ntawe ukuzi, abinjiye urabakingurira, ntumenye ibikorerwa muri salo, mu byumba by'amazu ntumenye ibiberayo. Ariko Imana yambwiye ngo ni igihe Imana igiye kugutambagiza nawe kugira ngo umenye ibibera hariya imbere. Hene tayasi miniyansadre. Ushobora kwibaza ngo ibibera imbere ni ibi? Ibibera imbere ni ubwiru bw'Imana kandi bumenywa n'abantu b'Imana. Imana ifite abantu ijya iganiriza, ikababwira amakuru, ikababwira n'amakuru y'urugendo ruri imbere. Ayo makuru y'urugendo ruri imbere, Data yambwiye ngo nuko 2024 ukwiriye guhagarara wemye, kuko ni igihe Imana igiye gushyigikira umuntu yahamagaye. Ariko nanone igiye no gukoza isoni abantu bameze nk'aba Hamani. Hamani, iyo ukomeje ugasoma ukagera mu gice cya 9 mu gitabo cya Esiteri, usanga Hamani uyu nguyu, rwa rubambo cyangwa se cya giti yari yarasongoye kizamanikwaho Umuyuda Morodekayi, ngo niwe wakimanitsweho, kubera ko Imana yari itanze itegeko ryo kurengera Abayuda, ititaye aho birirwa, ititaye ku bintu bamaze igihe bahura nabyo. Imana iravuga ngo noneho ni igihe ngiye gutabara Abayuda, kuko ibyo nabavuzeho ni igihe cyo gusohora kwabyo. Imana idufashe cyane. Ubwo bigiye gusohora, nta yindi ntwaro ukeneye, nta bundi buryo ufite, ni ugusenga gusa, ugahendahenda Imana, ukayibwira ngo 2024 menye ko ari umwaka w'ikosora. Uyu mwaka w'ikosora bivuze ngo amafuti ndetse n'ibizima bizatandukana. Kandi uyu mwaka w'ikosora, icyo wishe n'icyo wakoze uzagihererwa amanota. Wakibaza ngo mbese nakoze bingahe, nishe bingahe? Imana igufashe cyane, kuko uyu mwaka ugiye kwisanga mu gisubizo cy'ibihwanye n'ibyo wakoze. Imana itugirire neza. Yenewiritayaziminiyasa. Kandi Imana iri kumbwira ngo ukurikira iki kiganiro ufite umubabaro umaranye iminsi watewe n'abantu, Imana ije kukumara umubabaro. Imana iri kumbwira ngo ukurikire iki kiganiro ufite abantu bakwambuye, Imana irambwiye ngo nkubwire ngo ni igihe Imana igiye kugarura ibyawe wari waranyazwe. Kandi ukurikiye iki kiganiro ufite imbaraga nkeya kubw'uburwayi buri mu mubiri wawe, Data aravuze ngo ni igihe agiye kugukoraho ugakira, kuko ni n'igihe agiye kugenda akura Abayuda ku irembo. Wa Muyuda we, n'iki kiguteye ubwoba? Wa Muyudakazi we, N'iki kiguteye ubwoba? Twibuke ko uyu Hamani yashakaga ko Abayuda bose bari bwicwe, ngo noneho igihe kigeze Imana ibona ko mu Bayuda bari bwicwe n'umugore w'umwami Ahasuwerusi ari bupfe, ari we Esiteri, ngo bitera Imana gukora ikintu kidasanzwe. Bimenyekana ko Hamani ari urwango afitiye Abayuda, biramenyekana, Hamani aramanikwa, Abayuda babyina insinzi. Humura, ni igihe cyo kumanikwa kwa Hamani ku buzima bwawe, ni igihe cyo kubyina insinzi kuko usinze Hamani. Niki kiguteye ubwoba? Utewe ubwoba n'amadeni, Imana ije kukwishyurira amadeni. Utewe ubwoba nuko ucikiza amashuri, ngo umaze igihe urira uboroga, iyo wize umwaka umwe ngo undi biranga. Imana ivuganye nanjye ngo ninkubwire ngo ni igihe Imana igiye kuguha umuterankunga. Dore Imana itanze umuterankunga ku buzima bwawe, kandi nanone ni igihe Imana icishije inzira ahantu utazikekaga, kuko umuzamu niyibwiraga ko azahabwa icyubahiro mu gihugu, ariko Imana itanze icyubahiro aho wakinyagiwe, niho Imana ikiguhereye. Haleluya! Morodekayi anyagwa icyubahiro kwa Suwerusi, ngo ariko Imana ije ituma Suwerusi abura ibitotsi. Imana igiye kubuza ibitotsi abantu bicaye mu kazi kawe. Hari abantu bibaza ngo mbese akazi, abashaka akazi turi benshi, ariko akazi ni gake. Ushobora kwibaza ngo mbese akazi nzakabona gute? Hari abantu bicaye mu myanya itari iyabo, Imana igiye kubahagurutsa ikwicaza. Hari abantu bicaye mu mwanya wawe, Imana igiye kuwubakuramo. Mbese ntabwo wakibaza ngo Morodekayi yari ari ku irembo, Hamani ari igisonga cy'umwami, kubera iki? Yari ari mu mwanya w'Abayuda kugira ngo abagirire nabi, kugira ngo batotezwe. Ariko Imana yahera ngo ibyitegereze iravuga ngo sinzemera aka gasuzuguro, nta nubwo nzakagumamo, ahubwo umva icyo ngiye gukora, ngiye kurengera Abayuda kuko bangumyeho. Imana ishimwe, we wagumye ku Mana, humura, Imana ije kukurengera. Imana ije guhagurutsa abahamani mu byo wakoraga, bizinesi zanze, wahombye, dore bimeze nabi, urimo uribaza ngo mbese wajyaga kurangura hanze, ntabwo ukiri kujya kurangura. Wumva hari ibintu byinshi byifunze, urimo urabibona ko byifunze. Imana ivuganye nawe ngo Hamani yashakaga ko birangira burundu, ariko Imana iravuze ngo ni igihe ihagurukije Hamani mu byawe. Imana idufashe cyane. Enetaya ziminiyanse dere mango yasika erezini minitere gide voshaya. Imana ishimwe, dore Imana ivuganye nawe nanone ngo ufite uburwayi bukomeye bw'uruti rw'umugongo, ufite kanseri ikumereye nabi, amagufwa araguhekenya. Imana ivuganye nawe ngo aho uri mu bitaro ukurikiranye iyicano, ariko Imana iravuze ngo irakubyukije, kuko iyi miti Imana iyikoreyemo, ugiye guhaguruka kandi uzashima kuko ukuboko kw'Imana kugukozeho. Taya bini fo wiri siredre kandi enesitaya bini wirisika. Imana iravuze ngo ni wirisitaya ziminiyansadrere, wa mukobwa we humura, kuboko kw'Imana kuje kugukoraho, kuko ufite ikibazo cy'ubumuga bukomeye, uhora ubabara umutwe, ntabwo wifuza kureba, uhora upfutse mu maso, ariko Imana igukozeho kuko uwo mugambi wari uwa Satani. Imana ikuyeho Hamani ku buzima bwawe. Imana ishimwe. Dore ikindi gikomeye, Imana yahera ivuganye nawe ngo dore amaso yawe yahumye, uragerageza no kureba bikanga, ariko mbonye marayika akora ku maso yawe uba muzima. Imana ishimwe. Kandi dobini sitayi gide vodrere, uri gukora ku kintu cyose ukozeho, icyo cyose kikanga, ntumenye uko bigenze, nturi kumenya uko bigenze, ariko ukuboko kw'Imana kuvuganye nanjye ngo dore ni igihe Imana ije gukingura amarembo ku buzima bwawe, kubera ko wahuye n'inyatsi ikomeye, wahuye n'ibiganza biguhumanyiriza ibindi biganza, uko ubasuhuza byabaye imbaraga batongera mu biganza byawe, ariko Imana iravuze ngo izo mbaraga izitesheje agaciro. Imana iravuze ngo kandi izo mbaraga izitesheje agaciro, kuko wari umukire cyane, wari ukomeye, wari ufite ubutunzi, ariko urimo uribaza ngo nzongera kujya nyura he imbere y'aba bandi tuziranye. Imana iravuze ngo ni igihe cyo guhaguruka ukongera ukajya kurangura. Dore Imana yongeye gutanga igishoro gifatika ku buzima bwawe. Uko Imana ivuganye nawe ngo ukukurikiranye ikiganiro aho wicaye, Imana irahageze kugira ngo yongere ikurememo icyizere. Nta cyizere wari ukifitiye, wumvaga wabaho wifungiranye mu nzu kubera amadeni ufite, kubera kredi nayo ikumereye nabi. Imana iravuze ngo cyamunara yo yari yahageze. Urabizi, nawe ubwawe urabibona. Ariko Imana ivuganye nawe ngo ni igihe Imana ije kugukuriraho iyo cyamunara. Amaboko y'Imana aje kuri wowe. Imana igufasha cyane, kandi nawe uhabwe umugisha n'Imana, wowe ukurikiranye iki kiganiro. Dore ukuboko kw'Imana kuvuganye nawe ngo kuje gucaha ba Hamani umaranye iminsi nabo, ba Hamani mwaragendanye, mwarasangiye, barushaho kukubera babi. Ariko Imana iravuze ngo Hamani agiye guta agaciro. Ijambo Imana yavuze ku Muyuda niryo risohoye. Imana iduhana umugisha. Mbese netaya zeminiyasa drere, dore uko ubyitegereza mu miryango harimo impaka kandi harimo imanza. Urabizi cyane, uratumiwe kandi urahamagawe. Dore ugiye gutega nkuzeyo. Imana iravuze ngo hagarara, kuko izo mpaka ntabwo uzazivamo amahoro. Imana iravuze ngo subika urwo rugendo, hene tayaziminiyase, hagarika urwo rugendo, niko Imana ivuganye nawe. Kandi hagarika urwo rugendo, niko Imana ivuze, kuko Imana ibonye ingaruka ziri muri urwo rugendo. Imana ije kubanza gukemura ibibazo, kandi ije kubanza gukuramo izi ntambara. Imana ije gutanga umutekano muri uyu muryango. Haleluya. Hene wirisitini mini asire drere. Kandi Imana ije gutanga amahoro, kuko umaze igihe nta mahoro ufite, umaze igihe wifuza kwiyahura. Izi mbaraga zo kwiyahura, iyi karande iri mu muryango wanyu yo kwiyahura, Imana iyikuyemo, kuko nawe wari ugiye kwiyahura. Ikindi, hari karande mufite ya kanseri. Iyo kanseri niyo utayirwaye kubera ko ubona ko bene wanyu bagera muri bane bamaze kwicwa na kanseri. Niko Imana ivuze ngo nawe ubwawe uri wiyumvamo, uyiyumvamo cyane, ngo mu gifu igihe cyose urimo uravuga ngo ndumva nanjye kanseri yamfashe. Imana irambwiye ngo icyo gifu cyawe Imana iragikijije, kandi iyo kanseri ntizakwica, kuko wemereye Imana igatura muri wowe. Imana igufashe cyane. Haleluya. Turize Imana, kuko ukuboko kw'Imana kuze kuguha gusoza uyu mwaka, kandi ukuboko kw'Imana gukuyeho impfu nyinshi ku bantu batandukanye. Wowe ukurikiye iki kiganiro, Imana ishize uburinzi kuri wowe, kuko hari intambara ikurwaniriye, kandi Imana iguhaye kwinjira mu mwaka wa 2024. Imana idufashe cyane. Reka dufatikanye dusenge. Mana, mu izina rya Yesu, turagushimye. Nta yindi Mana yera nkawe, urihagije mu byo ukora, imirimo y'amaboko yawe irahambaye. Hereza umugisha iki kiganiro, shyigikira abantu bose bacyumvise ndetse n'abazagitega amatwi, bazahabwa umugisha nawe. Bahamani bamaze igihe babagendaho, ariko hari imbaraga zawe zihagurutse. Izi mbaraga zihagurukiye gutesha agaciro amagambo ya Hamani, izi mbaraga zihagurukiye gutesha agaciro ibikorwa bya Hamani. Ahubwo ni igihe Abayuda bagiye gukurwa ku irembo, kuko bahamaze igihe ariko ntibigeze barorera kuguhamagara. Nicyo gitumye nawe uza. Nyemerera rero, shyigikira ubu bwoko bwawe, ubuhe umugisha, ubugirire neza, utegeke imitima yabo yongere igire ihumure. Babuze ubahumuriza, ariko ihumure ryawe ribabeho. Babuze uwo kubitaho, ariko ni wowe wenyine gusa sabye kugira ngo uze ubiteho. Amahoro abantu batabahaye nibayahabwe nawe, kuko ayo utanze nta mubabaro wongeraho. Ushimwe Yesu. Herekeza iki kiganiro, imbaraga zawe aba arizo zigishyigikira, kandi kubw'imbaraga zawe unyemerere uzacyumva wese azahindurwe n'Imana mu buryo bw'umwuka, ndetse no gufashwa n'Umwuka Wera bizamuyobore muri byose. Turagushimiye kuko imigambi yawe ikomeje, ndetse no gukora imirimo n'ibitangaza. Urakoze Yesu ku bwa byose, mu izina rya Yesu, amen. Birashoboka yuko umuntu ukurikiye kino kiganiro cyacu ashobora kwifuza yuko mwamusengera, mwamugira inama, ashobora no kubaha icyifuzo runaka mukaba mwagisengera. Cyangwa ngo mutange nimero zanyu za telefone umuntu yababonaho. Yego, nimero yanjye ni 0789122425. Ni na niyo nkoresha kuri WhatsApp. Imana iguha umugisha. Turabashimiye mwese mwabanye natwe muri kino kiganiro. Tubaye dusubikiye ahangaha. Ibiganiro byo kuri Excellence TV Rwanda ni akagaruka. Ciao ciao. Shalom, shalom.